Hey foodies, muze mute bantu banjye? Nizere ko mumeze neza. Izi ni soft layered capati cyangwa se capati zifite layers, ziryoshye, zisa neza, zoroshye nk'uko muri kubireba nyine, amaso arabihera ukuntu zimeze. Izi ni capati abantu benshi batazi guteka, ndetse n'ubu buryo menya aribwo bwa mbere ugiye kureba ubu buryo ngiye kukwereka. Gusa ntabwo bugoye, nta nubwo zisaba ibintu byinshi. Reba ukuntu zimeze, ziraryoshye. Umva, reka nkwereke ukuntu nazitetse. Niba utarakora subscribe, manza ube subscribe aho hasi, tuzajye twigana guteka, utazajya ucikwa na video zirenze nk'izi nyine. Urabona ko njya mugezaho utuntu tw'ubwenge kabisa. Turafata ifu, tuyishyira mu kintu nka gutyo. Hano hakoresheje inusu y'ifu nyine cyangwa se amagarama 500. Turakoresha ibiyiko 2 dupima. Turashyiramo umunyu akayiko gatoya nka gutyo, waheza ugashyiramo isukari ikiyiko kinini cyangwa se turiya tubiri dutoya. Hanyuma ukavangamo nyine wa munyu n'isukari muri ya fu, ukabivangamo neza nyine nka gutyo nabikoze. Wamara kubivangamo, urashyiramo amazi. Hano amazi si ngombwa ibipimo nyine, ugenda uyashyiramo gake gake nyine kugeza ugize igipondo cyoroshye. Uko igipondo cyoroha niko na capati zoroha. Igipondo nugikora kigakomera, capati nazo zizaza zikomeye. Nabivanze nka gutyo nyine, ndagiponda neza gake gake. Ubwo mbanza kuvangamo amazi neza, nkabona kugipondesha gutyo nsindagira nyine igipondo. Ndakeka abantu benshi barabizi. Hano wakoresha intoki gusa, udashaka ko ibintu bigufataho wakoresha akamamiyo narebe. Kimaze kunoga cyoroshye nka kuriya nabikweretse, urashyiramo amavuta. Hano nakoresheje butter nayegeshejeho gake, gusa wakoresha amavuta asanzwe, ugashyiramo ibiyiko 3. N'amavuta urayavangamo muri cya gipondo neza, ugiponde kugeza cyongeye kikanoga neza nka gutyo. Urabona ko cyoroshye pe. Nugikomeza capati zizakomera, ndetse no kuzirambura nyine mo capati biragorana iyo wagikomeje. Urafata ikintu ku ruhande usigemo amavuta cyangwa se uyasige ku meza bisanzwe, niho tugiye kugenda dukorera utuzeru turi bukoremo capati. Wisiga n'amavuta ku ntoki kugira ngo igipondo kitagenda kigufataho, kuko urabona ko twacyoroheje cyane. Warangiza ukagenda ufata udupondo nyine, upima udupondo nyine turinganiye, utuzeru nka gutyo, ukagenda ukoramo utuzeru turinganiye, ubonamo turi buce nyine, ubona ko turi buvemo capati ziringaniye. Zibaye nini cyane ufite ipanu ntoya, ntabwo zajyamo. Ubwo ni ukuvuga ngo ugereranye: niba ufite ipanu ntoya cyane, ukora capati ntoya cyane; niba ufite ipanu nini, ukora ingano ushaka nyine wifuza gukora. Nagiye mvangamo utuzeru nyine, utuzeru tungana gutya. Gusa wowe wakuramo capati nyinshi ubishatse nyine, ugakora ntoya tu. Ndangije kudukuramo, ndadupfundikirira ahantu nyine muri cya kintu, cyangwa se niba wazishyize ku meza, ugashyiraho agatambaro nk'iminota 30. Nyuma y'iminota 30 ni hano nagiye ntukuramo. Ubwo urafata nyine ku meza, ameza wahanaguye asa neza cyangwa se wogeje, warangiza ugashyiraho agafu kugira ngo bikorohere nyine kuzirambura. Hano ngaha tugiye kubanza turambure nyine, ni step ya mbere tugiye gukora. Hano ntabwo ari ngombwa ko bibe biza bifite shape nyine y'akazeru, wikwita kuri shape. Wowe urabirambura gusa kugeza havuyemo akantu kananutse, forme ko kaba gafite kose. Ndakwereka impamvu forme atari ngombwa. Urabona ko hano nakirambuye, kandi nakirambuye gifite forme mbi. Hanyuma hano urahita ushyiraho utuvuta hejuru, utuvuta duke nyine. Ufite ka kayiko gatoya, washyiraho akayiko gatoya k'amavuta, warangiza ukayasigaho. Ufiteho kariya karoso kaba k'igikoni nyine gasiga amavuta, niko wakoresha hano hejuru. Wamara gusigaho amavuta, uracamo utwo turongo nagiye ncamo. Wamara kuducamo, uretse ko atari ngombwa, ushatse wahina bisanzwe, ugahita uzinga. Urakizinga kuva hepfo nyine ujya ruguru nyine, uri kuzinga nka gutyo. Warangiza ukazinga nyine gutya nagiye mbikora. Ubwo sinzi uko nabyita nyine, ariko uzinga nka gutya nagiye mbikora. Nubizinga bitandukanye bizapfa. Urazinga, umutwe wanyu mukawushyira munsi kuri, ugatsindagira, ukagenda ubisubiza muri cya kintu wabishyizeho cyangwa se ku meza hano wagiye ubishyira mbere. Urabireka nk'iminota nk'itanu. Nyuma y'iminota 5 ugahita utangira noneho kubiramburamo capati zisanzwe. Iyi ni step ya kabiri. Uragenda nyine ushyiraho agafu kugira ngo bitworohere, bitafata ku meza, ndetse binatworohere kuyirambura. Warangiza ugafata agapondo kamwe kamwe, twa tuntu wari wasinze, ugashyiraho agafu nyine gake gake kugira ngo bikorohere kuyirambura. Iyo wumvishe ikeneye agafu nyine, bitangiye gufatira, ushyiraho agafu gake gake, warangiza ukayirambura. Urabona ko ni ibintu byoroshye nyine. Capati imwe wagenda uyirambura nko mu munota cyangwa se iminota 2, urumva ntabwo ari igihe kinini. Warangiza ukagenda uyirambura gutyo. Ngenda yirambura nyine kugera ubwo makinze sure ko ahantu hose haringaniye kandi ifite size ingana. Ubwo na shape nyine birajyana, shape nyine igenda iba circular nyine, ari circle, gusa ntabwo aba ari ngombwa ko iba perfect. Urabona ko hano nagenze ikorera rimwe ari ebyiri. Fata ipanu. Ipanu nta mavuta ushyiraho, ipanu yumutse ushyiraho ya capati yawe. Capati yahindura ibara gutyo nka kwa kundi naberetse dukora impapuro, yahindura ibara ukayihindura. Urabona ko munsi iba yatangiye gushya. Gutya iyo yahinduye ibara, uyihindura nyine, wayihindura kuriya n'ikiyiko cyawe, ukayihindura gutya mbiberetse bwa kabiri. Wahindura rwa ruhande rw'umunsi rwari rwahiye, nibwo ushyiraho amavuta. Hano ushyiraho ikiyiko gitoya nyine cy'amavuta, ugashyiraho, warangiza ugasigaho amavuta. Ufite bwa buruso nyine busiga amavuta ku mugati cyangwa se ku macapati, nibwo wakoresha bwo mu gikoni. Ugahindura na rwa ruhande wari washyize munsi, narwo ugashyiraho nyine utuvuta duke cyane, ntabwo aba ari ngombwa gushyiraho amavuta menshi. Waheza nayo ukayasigaho neza. Ubwo uri bwogere uru ruhande, urusubize ku muriro gatoya, ugukoresha nk'umunota umwe umwe ku muriro muke nyine kugira ngo idahita ishirira. Hano ngaho uri kubona ko nabikoze, capati ya mbere yahiye. Noneho uri bufate iyi process nkweretse, uyirepeatinge kuri capati zose. Urazirambura kwa kundi nagiye mbibereka, nurangiza uze uzikore gutya. Ufata uruhande rumwe rwo munsi nta mavuta washyizeho, ukarugarura hejuru nyuma y'umunota, ugasigaho amavuta. Wamara gusigaho amavuta, ukongera ukarusubiza hasi gutyo gutyo. Urabona ko zahiye, ziraryoshye, ziroroshye. Ubu buryo menya ari ubwa mbere ubumenye, ariko urabona ko butagoye pe. Ni capati zihariye ziruta izo mugura ku muhanda. Ndakeka benshi nta nubwo mwari mwajya kuri capati zimeze gutya. Icyo navugaga cya layers, impamvu twazihinaga, reba utwo tuntu tw'utulayers turimo, niyo mpamvu wazihinaga kuriya. Kora subscribe niba utarayikora, ume like, usige na comment, dukomeze twigane guteka. Mugire ibihe byiza.